Kandi ari umaraga ndakubuza ubutoki bubi wa mwana.
ahuraga n'abantu benshi namenyeze ari kubiborende wabijana ndera bigutije y'umutiruri ukundi tundi warabizanye ubushira ni ihangane ibyo bintu abantu nk'abara bagiraga ingendo nyinshi cyane wameze rakandagiye mugwe musumari kwa mujoro cyabi mwana we cyabi koko ibintu byo busambanye mwana wabiratse Umurizi minsi hari umuntu wari wumva ari kuza kundega ngo hari ikintu uyavuye hano gukora iki kuntumira uzi makuru nimeze neza namoros namoro namoro nta kibazo mubonye rero ok mubwire ngo mutatane ngo dutare ni kureba n'ibyawe byo Je suis là, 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 je suis
no kwibagirwa
kandi ngo bageze ngo muri zo misozi ngo bari barariye cyane baribagiwe ngo batangira ngo kwiremera izindi mana barema ibishushanyo baba abandi bantu nanyira avuga ngo niba ari byo mu nkoze ndabarimbura ndabamara abarebye iyo nzoka ngo bakayitumbi ngo nibo bakize abisiraheli bari kugenda bari kujika nani kicose ntiyagenze batakanitsa nawe urebye nabi wakwikumumura uko ni mwo guhaga warangiza ugatwika ikigega mvuze sinabi rusi ubatwe ariko nta kibazo faranga we umuganyemereye umuze nibi hagarukuma nuko umva amafaranga tukwemereye rero icicoro cyago ubyenyamye yagisandugu ngwiki barana kumanika yemwe gabari naga imisumari umvase gabanye gomatwe gameze nk'ibipapuro kurugutura wowe muze ngufite amakameze n'ibipapuro umugabo ugiye gukora ubukwe mine wowe wibuturari cyangwa bameze nko rwaruha yayise kurume tega matwe ibintu turimo tusobanure bihagaze gute biri kwerekeza bihagaze bitera invitation ijana barakora sibyo ziba wanyana yimbwa niba ndurukugira invitation invitation ni ibyo barajya bibute invitation ni tujye kuvana umuntu akagera kwa nyina butarure Invitation ni yo gufata itaje yubatse umuntu akayihonda hondi nyunda paka gwe hasi ni nyo invitation uri kuvuga wanyane njenda kuguza amafaranga niyemeje kukubakira urugo bagisate akibambasi cyeceka hinkovura utabona ibyo byinyo tubijiginyuyemo ariko usize imishinga uzamadeni namaze kujamo muri kope reba inkweto zanje ukuntu zara ndinze guhengama iki giti nandi ninaniwe kwicara hano mu rugo kwigira mu minimo zanje nka jaja nuzi ibyo ngibyo biri guhurira he na invitation zanje koko ceceka rero ariko ibyo bintu by'invitation uri kubihombogoroka kuri bantu ariko se mwese hari n'umutako twaguha ijambo vuga ijambo ry'abantu bakabo ijambo ry'abantu ni ijambo ritomoye ijambo riragira icyo ritanga ni ijambo rirasosotse mu mitima z'abantu bari kumva iryo jambo ijambo ry'urukundo rw'urukundo invitation rukuguze none ngo murakoze ngo none ndabashimiye none ngo ubu nje none kugeza n'ubu ntago nari namenya ngo ibintu biri kuje Vuga ibintu bizima kandi wongera no kutubwenaguza muretse gato mubaza akabazo kamwe twabiri turi ubwenge ibikize mwari tu turukuje gusenya ubukwe bwa Ruziga ndetse na Muhoza none zina bari kumfasha nk'abavandimwe kagafasha nk'abavandimwe ariko se ubu nsa nari kuje gufata ngo mubwire ibibazo byanze mbase cyaka utubwire ngo igihembo cyanyu ni iki Igihembo se kibi kandi uri na mwene wacu ngo ku izina ry'Imana babarumbiye ibi bintu rero ntabazagamo iby'imiryango n'amasano kari weho data mfite nawe koko wagakwiye uyu si wa mukuru wanje nyirabiri ndende waji kwijima ni igipambara ni inkovu niko si umwambira koko none se wenda mvuze nabi tubwire uraduha amafaranga angahe amafaranga siga ibi ibi bintu wajye kuturinda imuza ntatwara bituriye ubusa ibi bintu warinda imuza We atanse cyo nyoshko ahubwo tumubwire ibintu nari warindi muye wewe uya ni mu mikino tumutegeke tufatire ukora mitike yawe arere turu ukora mitike yanje arere turu bariramo n'ubunyereri ubunyebwa ubungera ukoresha ka ka modoka se nibantu rero ni zizaba zari zizatwa we ziba urukuducuraganye reba ziranzunge twitwazaga kujya tugire vibe umwana azabyara kumufata nkamuvanga nabakavuna nta gihombo bifitemo ariko si mubyeyi umva nawe ko duhuye nkabona bikundeba nk'umwanda nkabona nshaka kumusuza nkabona nuko byawe yabimenye nyine mama koko ubu ndiko zirikiko urukozera ibyo wakoze nibyo watekereje nibyo wifuje koko ayo makuru mwayakuriye musanga niyo koko na makuru yizewe mama ndakwinginze ndakwinzinginze ariko ko nakubwiye ngo njye nzashakira handi uncaka nki akuze mama nshakira handi koko ubu ari wowe umuntu wakunze kuko uzi ngo wapfa kumureka gutyo yego sha niba hari abantu gutuma ujya murabwira ngo muhoza nta wuhari mfasha urebe na nyina nyina butarure barimutse mfasha urebe kano gahinda nuko nkubwiye agahinda se gahinda ki mubyeyi wokabyara we wamfasha ko wampiriwe kufite uburenganzira bwo kubwira muhoza agacururuka kandi nawe ugacururuka bino bintu bigakomeza nkuko byagiye shane gihogo cyatsinzwe kuko sibyo urukwirata mu rukwirata mu bimana ndababaye pe ite kugahinda mfite ndakubwiye ngo abakobwa ntabwo babuze uzashakira mama urukundo ruraryana kandi iyo wakunze umuntu wari ukurya hehe
mama nukuri kw'Imana ndarushaka rukurya no mumara bayabage bayakuremo ugende ubabwira ngo inyama iri kunja bayisatura bayikuremo ya muhoza ariko se mama nuko mvuze mama uwo mujinya w'umurandura nzizi kuko urukumva koko hari ikintu turi mugereho ni wehe ufite mama kubizi ko ibintu byari bigeze kure koko urukubona bino bintu bigiye gutoka ndakubwiye ngo aho wambwire ngo mbabarimba bazizibaga kwa muganga ndabyumva ariko nakubwiye ngo iki mama reka nze nkubwire none sibyo basi ukuntu zikomoza mukuru ke arasoroho rw'intama mama ejejejejejeje reka turebe igishobo sinakubwiye ngo na nyina wunda byari umukobwa umva nkubwiye azorokorata ngo ufite amaduka ngo ufite amadege ngo ufite amamodoka wey umva mubyeyi ite ku mafaranga byibura namaze iminsi ndi gutakaza ndi kwita ku uri kuyanakaza ho njewe ndi kwita ku mukobwa wawe muhoza mbaba ndakwinjizo umukobwa wanjye wari ufite ibiro 97 hari kino kimwamwongereho kuri kwimana urebye ibintu amafaranga amaze gutakaza ndi gutakaza ibintu byo gutegura ubukwe bwanjye na muhoza nuko kwimana nawe uyamenye wagira hari ikintu cyawe wari wazana hano uje nta kintu nari nazana ariko ndi kunyishuza nkande unyishuza nkande uje ntabwo ndi kubishuza ndi kubasaba imbabazi ese ukuyatakaza uzajya nurikoresha mu bandi bakobwa ni ukuri kwimana reba reba nari narakodesheje inzu namaze kwishyura umwaka hari yo yarari namaze kwishyura ibitu hazajamo abandi bakobwa mfasha wowe kabyara ngufasha singufashe ndakubwiye ngo mve imbere ariko noneho imikoke twasimbutse wenda si gusimbuka tubikuremo reka duhita tube nk'abantu b'abagabo tureka kuvuga ngo tujya kujya twenyine kandi ngo ni umuvandimwe ni umwana ni umuvandimwe umuvandimwe ako kantu ko kuri umuvandimwe nanjye bashingiye no kubineka nkatuye nta kibazo wazashyira kuri reka zuwaguca ingurube ngurube se kuyana nayo ifite ibyana ingurube si yibi murizira worora kukaduhamimo no zizira ngurube ukubizi koko urabiyo karizo zishura sare ni 260 ugomba kuduhereza hanyuma sare 330 giki umutanyo gumwe n'umutanyo gundi ariko nawe ariko si niko nsa nawe urugushaho kivandi mu gakabya uya ariko ni wawe 330 mwami kusha umuko yose none surabura uri kugira ngo bigende gute ubu siko hari aho twageraga bari nzo ni iki cumi rakaguha zana mere zana ko 360 wari ngo 360 siga ibiki ka rusiya rusiya nako njye ndikusobanukirwa mu rugo ukire nabantu ndakubwira ngo ntukire nabantu hano hantu haba kanse ibi bintu twabyinjije twatanyije muhoza dutanya na rusiga tuja kubwira nyina koko rusiga ngo atarekeraga ari uwo mupfumu none baratandukanye none bo baratandukanye kose ndi mugende barabwira ariko mana ko batinya ko hebe ya yesu kwa nanyo ko mwaje kumutya kuzimiza muri kuzimiza ndi mwe nimusha kuvuga ni byo nyine none ari ibindi twa dushaka gusobanura ndi mwabikoze nk'abavandimwe nimo ko lewa akora guhaha ahubwo zikona nzi ko ni byo buvandimwe ni byo buvandimwe dore miro yego koko waba umuvandimwe ho waje gutanya abantu kugira umbe yingi iyo bireka iyo bireka iyo bireka uvuye mu ibyawe rero kubyicaza amakabuno kanje ariko komenya naho byansaba amasegonda bi rusi ibi byanje n'abino kare kamenya mukana dele ugicare na soni ugicaramo gusa kanwereke kubyicaramo manuka bubatama eh ari kuri n'umusaza kwamonye ye nare kurabuze weho none nakweruriye usibye no kuvuga ngo kunyikaraga imbere nabo kandagira ngo asikimure nibyo none no kugira nanjye kumenza udukinishaga ntiwamenya ziranyanya za serusi ukuntu zarabanye amahundo zikuma pe agaheba ndi umuhinzi uzari nde wazinyuzemo ndakubwira ngo ndi umworozi si ndi umuhinzi niba ari naho ntegeye ntabwo ukimfashe shirimu dukoze iki uzinje ndi gutekereza iki nguze imbunda nshizemo amasasu ndebeshe yakashisho kamwe ndarashe mbaza ngo ndashe nihe hufishije ubugabo bwa rusiya
Tunga hurinje. Wandurwa n'iki sha?
Daje nkigiranga numva ko nje kwa mama urikumba nta noneho nkura na muhoyanga noneho mbona amfite gatubugo nkeshe kano kuntu ako ibyo ngibyo ndabyibona nuno mbona nyina raza adya tabutse hakina sha kuvuga ngo ndumuruzi ngo nuruka bwacu ngo nakunga ubukiba namwe mubwire ko mfite amafaranga Ma foranga d'ayapiti, ni one on another table. Ni one on another table. Would it be a barrago to create one of the Chamokari? Mokumba Gokuruhan. Ma foranga gender. So, what are you going to get a woman to show the one for Shaka? Kumwikiragama debe mukagira. Namenye ko kuba riza mwaba. Nase gupfuneka ku rurugi biramubwira iki? Je suis là. Je ne sais pas si tu es là. Ikaza hangaha ikikubanga ikikubanga mishaka umukobwa ishaka ndamubwira nti nta mukobwa ingegera nkene ariko dori burya bagarira gose kukutaziriza ni ruzika ni ruzika ndamwirukanye umfase eh kakabanga soze ngongo bimeze bine kwa ari yego nyine nka nyina w'umwana umukuye kugira amakenga da yemerewe ariko rero umfase bonya bafitane nifatire mwiza rwose ruzika akubwo nakiza mafu uranta mukumurira nakiza ngaho wicara mu makara kuru kugakira ukwicara mu ntuza ni mu makara nuno mu mfata Uri mu nkongi y'umuriro. Ngo byagenze bite sika. Umeze nk'uri gutembera mu kidendezi mu nyanja y'amazi. Hari imwe mu mpanuriraga bigafata ngo byagenze bite sika. Wavuga ubuhanuzi. Nibyo twiboneye n'amaso gacu. Wavuga kuryamye mu kiguri cy'intozi. Twagiye kubona tubona tunyuzeho twari turi guhembwa turi abakozi bagera ku ijana. Ku ijana. Guhembwa. Ijana. Guhembwa. Turi guhembwa ibintu bisanzwe nabyo kurota si twa turere kwava. Yewe sinakazi gaturutse mu ijuru. Reka. Nuko tubona Rusiya ari kwirukangana n'abapolisi. Nkuko wacu agiye bigenze bite. Bamufunga se bakamugumishamo. Rusiya? Eh, nangize ngo ni ruzika. Eh. Ubwo tugiye kubona. Yirukangaga nk'imashini. N'abandi bamukurikiye bagiye. Mudege, mudege. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps.
natwe twarebye turavuga tuti naho tujye gufata umukobwa wacu ngo tumwohereze mu makara kandi hari abari imijyango mizuka ni umwana wundi nubwo nanye na wundi ari nyina wundi ari kabana uramutuma mwenge uzi kurera umutareze sha utabyaye urashenja gurikaga ukashenje ubarara kuragira ibibazo bya hato na hato aho Ariko ibaze kugira ngo umuryango wawe ube ikibazo. Reba nkuko mbanye na data. Ukifuza kugira umuryango w'ungu wacu. Eh nkuko mbanye n'umwana wanje ukuntu duhuza. Eh? Cyakorera. None se. Ibyo shano mwari bagiye muti. Rekura. Kurama maboko. Gureyo n'amazi. Bana yigitsi cyawe. Sosokayo. Fupfurukayo. None se uburetse n'ico. Rusiya. Uretse byo guhinda guhindagana ngo nawe ngagiye gukoresha amakwe uko bwa Rusiya ninde muntu w'umupatro wazaga bwicara umwobo nkanje umwana umina ngo ninzane cyo mu bwoko bwa Rusiya reba se ngo ni mari za bamwana wawe ra ko nari ko kandi je ni ba mufasha ari kwibambogoya ngo atare naranabivuze na naranabikenze umva kugira umva kugira uyituma ka bya mukuru ya kimba ngo basa nyine va ku giti do umuntu Ari cyaje nti muri garutseho. Ari kugabanya urusako. Kandi ibyenda kura cyaho. Ubwire nti. Wi. Aka kakwenika gucika. Iyi njerere ngo ni ubukwe. Cyati uyagira mu butiki. Eh. Uyashaka no kurusengera zukaba kandi mu makorari. Bona mututsi bitutsi nka mutuka no kuri nyine. Ibyo batabera. Ibyo batabera. Ibyo bitura cyane. Macinya nagize ngo. Ibyo bireka. Karande. Nyahamwe andahan. Ari kutsa. Ukomeze mishinga wari ufite. Urambabari. Imbere n'inyuma. Imbere n'inyuma. Urakoze rwose ugira ngo umutima mwiza Imana ikumpera umugisha. Ahubwo mama nari nzuzanye hagati. Oh, nuko urakoze mwana wanje Imana isubiza aho ukuye. Sa.